uko ataka rugaje ntago uzaba ari nyuma ya rugaje uko bangana yego nabonye UPI iyo nzu mu karere bayimpaye nasanze ari ya bishop rugaje ni guti nzu ya bishop ishobora kwinjirwa mu rusengero nibi Nongere ngwikaze nshuti ukurikira ibiganiro byacu aho uri hose waba uri mu Rwanda waba uri hanze y'igihugu muri diaspora reka twifurize kugubwa neza kuri uyu munsi dusabe imana ngo imana itanga amahoro kuri wowe imana itanga umugisha kuri wowe kandi imana yagure intambwe z'ibirenge byawe ahantu utekereza ko bikomeye ko wahagera kubw'imana kubera imana ishobora byose ihakugeza mu izina rya Yesu Kristo ndagusuje rero nkwifurize ikaze ariko cyane cyane reka tubanze twakira abantu bashyashya kuri iyi channel kuri wowe rero uri mushya kuri iyi channel wakora subscribe ugafungura n'akazogera kugira ngo ibiganiro byose tujye tubitunganya tukimara kubigeza kuri runo rubuga bijye bihita bikugeraho mbere y'abandi gatanu kuri kagenzi kako nguhaye ikaze rero nyuma y'amagambo akomeye akakaye yagiye agaragara hanze hano cyangwa se amagambo atoroshye yagarukaga kuri Bishop Rugaje nagiye ndeba biganiro by'ibitandukanye byagiye bikorwaho ariko noneho nza kubigiraho ikintu nakwita ngo nka attention witwa Mutesi Scovia yamukoze ikiganiro ndetse amugarukaho cyane bituma mvuga wow turaje turebe uyu Bishop Rugaje mu myaka ibiri ishize nibwo higize gutrendinga ka video ke ngira ngo Mutesi Scovia muramuzi ni umunyamakuru uri gukorera kuri murandasi nyuma yuko avuye kuri BNBFM mwezi agahitamo umurongo wo kwikorera which is good ubu tuvugana afite chaîne izizwi n'ebyiri hari chaîne yitwa Mama Urwa Gasabo hakaba niyitwa Mutesi Scovia ubu rero tuvugana arikorera ngira ngo mukora kumubona mu biganiro bye bitandukanye bya politique ahanini akunze kuvuga kuri politique akunze ku like kwegera abapolitisiye like abavugizi umuvugizi wa guverinoma ibintu nk'ibyo byo kuno kugaragaramo ariko kandi Mutesi Scovia akanagaragara akora ku biganiro like avuga ku bitagenda neza haba muri societe rusange haba ndetse no mu buzima rusange bw'igihugu ngo ahikaze rero muri kino kiganiro kugira ngo tugaruke ku nkuru numvishe ziri gucicikana hagati ya Mutesi Scovia akaba ari umunyamakuru nk'uko nabivuze haruguru ndetse n'umukozi w'Imana cyangwa se umu bishop Rugaje. Rugaje nani muntu ki rero? Reka rero ntagutindiye mpite mwinjiza mu mwandiko. Ngira ngo Mutesi Scovia maze kumukubwira uwo ari we. Reka tugaruke none tureba ngo ese uyu Rugaje we ninde? Uyu bishop Rugaje we ninde ni muntu ki? Mbere y'imyaka ibiri ishize nibwo yagiye Canada ariko muribuka ibikorwa bye bitandukanye uyu mu bishop arafite mu televiziyo TV7 kuba muzi bamukurikiraga niho yakoraga kwigishiriza cyane anyuza ibyigisho bye bitandukanye hari abantu benshi bagiye batabata hari abantu benshi batandukanye bagiye bafashirizwa muri ayo materaniro yakoraga ndetse n'izo na like n'izo na crusades yagiye akora n'ibyo vuga butumwa rye bitandukanye uretse ko nanu bakomeje nyuma rero nibwo yaje kujya Canada turaje tumugarukeho turebe ngo mbese yarajyanywe n'iki tugaruke no kuri ya video yo ya trendinze ari nayo Mutesi Scovia yaseye nkuririraho abantu bose bapfa bakagera iriya video murayibuka reka nze mbibutse iyi video ye ya trendinze eske mu Rwanda asize bimeze bite ariko cyane iyi video isa nkaho Mutesi Scovia yuririyeho niyo tugiye kuba tugarukaho Bishop Rugaje uyu nk'umushumba w'itorero Redeemed Church yakoze ibikorwa byinshi bye bitandukanye yasengeye abarwayi benshi barakira Imana yagiye imukoresha imirimo n'ibitangaza byinshi yaba mu Rwanda yaba ndetse no hanze y'igihugu kuko ngira ngo akimara no kugera Canada twagiye tubona ibikorwa bye byinshi uretse na Canada no hanze za Kenya za yose agenda ukabona like Imana kumukoresha mu buryo cyangwa ubundi turaje no turebe ngo eske muri uyu mwandiko uwitwa ngo ni Bishop Rugaje n'uwitwa ngo ni journaliste cyangwa umunyamakuru Mutesi Scovia ni iki kiri gutuma basa nk'abahanganye mu mezi abiri ashize uyu Mutesi Scovia yagaragaye avuga kuri Bishop Rugaje cyane
yaramubutse amwe mu magambo mu kiganiro yararimo yavugaga ko mu Bishop Rugagi hari abantu bari kumuvuganira ngo kandi Bishop Rugagi yaguze imodoka ya Range Rover yaguze miliyoni 280,000 z'amafaranga y'u Rwanda nakayabo ni gute leta ijya gufunga isengero yarangiza ikabura urusengero rwe narumwe rwujuje ibisabwa noneho hano agaruka nanone avuga ko Bishop Rugagi yagiye hanze muri Canada afiteyo n'amazuna afiteyo na etage donc yavuze ibintu byinshi agaruka ko asa nk'uwinjiye mu buzima bwite bwe bw'imitungo kandi ngira ngo ibintu nk'ibi tuba tukwiye no kujya bigendera gahoro njya nibaza ko ibintu bijyanye n'imitungo like n'imitungo umuntu atunga na propriétés z'umuntu cyangwa properties z'umuntu ushobora gutekereza si ibintu yabikuye hehe gute ubundi afite imitungo irengeje ibyo abantu bakeka ko yaba yarakoraga bifite inzego zibishinzwe ngira ngo ni paka ndabyibuka neza paka ni ishinzwe ibyo bintu kumenya ngo imitungo y'umuntu ikayikorera audite ikamenya ko niba bigendanye cyane bitagendanye uherege yatangiye ahigahigira dore kuri isi ko tuba duhigahiga so nibutse ko kuri iyi si buri wese afite itarano yiwe nibutse ko kuri iyi si buri muntu wese afite itarano ye cyangwa se afite afite impano cyangwa se afite donc carrière ye ishobora kumuha umugati ishobora kumuha iyo modoka ishobora kumuha n'iyo nzu like ishobora kuba n'ibindi bintu bigiye bitandukanye rero paka niyo yakabaye igenza ibintu nk'ibi niho turi burebe tuvugetse kukira none rimwe na rimwe usanga Mutesi Scovia asa nk'ushaka kwibasira Bishop Rugagi turaje no tudescribing na ya video cyangwa dusanga nkayivugaho mu kiganiro yakoranye na channel yitwa ngo Dia Wacu TV yabivuye imuzi abivi muzingo abisobanura neza aho yavuze ko yari umumama wari ufite umugabo umaze igihe afunguwe afite ubukene bukomeye cyane urabyumva neza asobanura uburyo ki intego ye yari iyo gufasha uwo mukene w'umumama wari ufite umugabo umaze igihe afunguwe noneho we atangira atanga amafaranga agiye kubonabona n'abandi bantu bahagurutse baza bayatanga none warabonye ibintu bifite vibe ifatika nini ibonye abantu bakozweho n'uwo mukene bari bagiye gufasha Bishop Rugagi nibwo nawe nyine yahise azamukira muri uyu mudoda ariko ati muze n'ubukene bwanyu mu bushyira ahangaha rwose ubukene bwanyu mu bushugunya ahangaha muri context urebye ukuntu we yabisobanuye ariko n'umuntu waragiriye video yose ntarebe kariya gace yarabibonye ko ari umuntu w'umukene bafashaga icyo ngicyo abagikuyeho icyo bita urujijo cyangwa abagishyizeho umucyo iyo video tuyifuha rero Mutesi Scovia nanone aza kugaragara avuga ko Bishop Rugagi afite urusengero mu karere ka Muhanga ariko urwo rusengero rukaba ari inzu ya etage babamo ngo bamare akaba karimo na hoteli Mutesi Scovia mu kiganiro yakoze icyo cyo kiganiro nkwibutse yakoze mu mezi arashize agaragaza ese kuko Bishop ufite Range Rover ya miliyoni 280,000 agaragara te mu kibazo cyo gufungirwa insengero akaba adafite ahantu hafite ubuziranenge ese ubundi kuki afite urusengero muri hoteli abantu baribaza se kubera iki niki bashobora kuba bafite icyo bagiye bapfa rero ndaje gushyiramo aka video urebe uko Bishop Rugagi yabigarutseho Rugagi yaguze Range Rover igura miliyoni 180,000 sibyo baje gufunga insengero basanga nta rusengero agira rwujuje ibisabwa miliyoni 180,000 ntabwo havamo urusengero none si uyu muvandimwe avuga ngo Range Rover ya miliyoni 100,000 najyanye nawe aho nayiguriye abona fagitire yayo ibyo kuvuga ngo afite urusengero ngo muri etage ngo iyo etage ngo urusengero ngo rukabamo ngo bakanabamo harimo na hoteli ugasanga ari kumukritika koko ese koko nibyo turi kwibaza nibyo koko Bishop Rugagi afite urusengero maze gutyo nabyaje kubigaruka ngo ati kwanza ikigaragaza ibinyoma bya Scovia mu kiganiro cyavugaga ko ari Muhanga emarezma Muhanga na etage magira avuga ko ibikorwa afite yanakoreye ndetse na plan birimo no kubaka urusengero rufatika rwa danjapana insengero z'amatafari ya rukarakara bitewe n'iyerekwa rigari afite avuga mu kiganiro ko afite iyerekwa rwaba urusengero ruzubakwa hano muri Kigali yaba urusengero ruzubakwa hano muri Ruhango ni pra ngari muri make ni iyerekwa rigari
afite ndetse yagiye bigaruka kuvuga ko na meya wa Ruhango yamweretse iyo pura muri make ari muri procedure zo kwakanye rwa rusengero cyangwa zansengero muziko n'ejo twabigarutse mu kiganiro twize gukora igihe hari ari inkubiri yo kuvuga insengero twabigarutse tubivuga turavuga ngo nta nsengero z'ubuhigeni zemewe ibyo rero nabyo Bishop Rugagi yagiye abishyiraho umucyo yaje kuba abishyiraho umucyo agaragaza impamvu atiruka cyane ngo aruba ku rusengero hano rero reka dukorana bize turebe ese koko Bishop Rugagi ni umuntu ukiriritse ku byo kwa ku rusengero byamunanira turebe ese Mutesi Kovia ibyo avuga bifite ishingiro ese Bishop Rugagi ibyo avuga bifite ishingiro yenda andi mu magambo agiye avuga yagiye avuga ati Bishop Rugagi nta rusengero agira rufatika ruzwi ahubwo abakuri zumu yigishirizaho nkibaza ese kuba kuri zumu kwishyiza kuri zumu ni icyaha donc kuko Bishop Rugagi urabona yaje kugaragara mu kiganiro akoranye na Dear Work yaje kugaragaza iyerekwa afite cyangwa mission afite igaragara ifatika aza nanone kongera kuvuga ahandagira mu motinge amagambo cyane cyane agiye agarukaho asa nkusobanura cya kiganiro cya Scovia cyasiga nk'ikigira gute nk'ikimwibasira aravuga ati abantu bavuga ngo nagiye ngo muri Canada uretse no muri Canada no muri Kenya njyayo no muri Amerika n'ahandi hose nzajyayo kuko iyerekwa ryanjye ni ubutumwa bugari mfite kandi sinajya gufunga urusengero ahantu runaka headquarter yacu no muri Kenya itabizi mbibutse ko uyu Bishop Rugagi ari umuyobozi cyangwa se umushumba w'itorero Redeemed Church ibintu rero bigende bimuvugwaho yongeye kusa nkaho ndetse byo yabivuza mu bayarwa ngo eske Mutesi Scovia arahagarara gashikama agahamya ko nayiguze miliyoni 180 aho nayiguriye yarahari icyo cyo nawe wakibaza burya niwajya gukritisizinga umuntu ntabwo donc wavuga agaciro yenda k'ikintu afite runaka atunze niba ushaka no kwinjira mu buzima bwe bwite wavuga nko gutanga urugero ariko ntabwo wajya kwemeza rwose kuko wakurikije icyo kiganiro nako bashyiramo akavideo gato Mutesi Scovia asa nkuvuga kuri nde asa nkuvuga kuri iyo Range Rover yiwe urumva yavuze kuri Range Rover yiwe avuga kuri etage afite muri Canada avuga no kuri etage afite muhanga ariko Bishop yaje kubihakanya yaje kubinyuza ruba ngo no ikigaragaza ko uyu mumama ari umubeshyi ijana ku ijana nta etage afite muri Muhanga avuga ko ibikorwa byiwe ahantu ari kubikorera ari ahantu bita muri Kigali no muri Ruhango so ndi kuganira no ku musozi w'iki kiganiro ndajya ngo turebe ngo uyu Bishop Rugagi Innocent n'uyu Scovia Mutesi barapfiki ubundi uyu Bishop Rugagi we yari yariturije ngira ngo no mu kiganiro yaje kukigaruka avuga ngo si ngombwa ko umuntu akuvuga ibintu agusebya nawe ngo uhituza wiruka nguje ngo kwiregura imena rimwe arajya arije abantu bavuga ko ari amatakira ngo ye ariko cyane ya mwaprochinze je nabonye ikintu kinakomeye cyane yenda nshuti zanjye nkeka ko utapfa kubona mu buryo yenda nkaho bashumba bandi utapfa kubona nkabona ba depeli bano ba bishop mu Anglikani gupfa kubona cyano imwaprochinga gutyo uretse nkabona batwari utayisere no twaje tubibonana which is good ariko ubundi abantu ba bishop abantu ba pastor bohejuru bakunda kwiremereza ukuntu ni urugero rwiza nge nabonye Bishop Rugagi yatanze ko buri muntu wese w'umushumba cyangwa w'umu bishop yajya yoroshya umutsi amaraso agatembera rwose itangazamakuru rikabavugisha nk'ubyase bituma abantu benshi bibazaga kuri Bishop Rugagi bamuruhukaho kuko itangazamakuru ryo byagusebya nk'abagari birimo niyo mpamvu akenshi nshuti zanjye mukunda kubona nge nzahano kuri iyi channel nsa nkaho ndi gukebura abantu buriya ntabwo ari byiza ko itangazamakuru dukora inkuru zabyacitse byacitse oya dukwiye no kureba ngo uyu muntu nk'ubu uyu Bishop Rugagi ukunda abantu bamushenye mu itangazamakuru n'ibisobanuro yatangaje ukareba n'iriya videwo bavugaga ko arimo yiba abantu wahita ubona ko kuko itangazamakuru rirebye nabi byagusebya nk'abagari birimo Bishop Rugagi rero mu gusoza reka nge ntange inama mu buryo bubiri iriyerekwa Bishop Rugagi afite ni ryiza narabivuze izi nsengero z'uduhegeni zicucacucitse ukuntu ukajya kubona urugero wenda dufata ku rugero nk'akarere ka Gatsibo ukabona muri Gitoki harimo nsengero nka 50 ariko wareba wakwitegereza ugasanga insengero nziza like umukirisitu ari bugendemo niba ariya amaturo mu mwaka cya gihumbi cy'akagituro koko yumva ko afite ubuzima buzima koko nimba ari ya misanzu iri mu mwaka akayitanga kuko reka twamaze kubibona ko insengero njya mbona abenshi bandika ngo rwose ngo mu buzima ngo bw'umukristo ngo dukoreshe bibiliya ngo kubwubaka donke
ubuzima bwa mu Kristo ahantu nigeze kubona ni muri ADPR hari itsinda bita muri bari Hope Rwanda byajyaga riza ukabona ririmo riragira gute ririmo riragira abantu inama uburyo kibakwirema like ba bakwirema amatsinda cyangwa ba like ba bakwirema amatsinda bakagira gute bakajya batura bibina biki byose bafashanya hagati ya which is good ni byiza rwose gutekereza abantu muyoboye mukaba tamo na du projet mutwe bahera kuri ya misanzu yabo yaba ari ma contribution bakagira gute bakayiheraho ndetse na ya maturo maturo akavamo yafasha ba pasteri ariko akavamo ni yafasha ba barukore guko kiyo mirimo n'undi yo mwitorero nibikorwa by'iterambere by'itorero intego nyamukuru yatumye mvuga kwa kakana wigize ubona mwirifunga ry'isengero hari headquarter ngaho nzi uhaza zambwire tubishime nta kibazo kuko gusenga byo ngira ngo na Antoine Rutayisire abigarutseho gusenga n'ubuzima that's ngira ngo na Anicet nayo yabigarutseho umukristo kumubuza gusenga ngo yanajya urusengero rukingwe niyo rwa rukingwe Nyamasheke atuye Kigali yakomera kandi ategarika kajyayo ariko mwigize mubona byibura headquarter ivuga ati miliyoni 300 kuba paruwasi kwanza iyo yihutirwa ni mwanze mukora ibisabwa kuko twaje gusanga paruwasi yasabwaga ibintu birenze cyane n'ibyabaga biringije nka miliyoni nka 20 akenshi miliyoni nka 20 hari no wasangaga basabwa nka miliyoni nk'ibisabwa nka miliyoni 5 ariko ugasanga itorero rimaze imyaka 10 20 30 50 70 ntibyakora ibintu nk'ibyo kandi byabikorwamo bitubwira naka ni impamvu itumye mvuga ibi bintu mutubwira ngo dufite amashuri ngo dufite amahoteli ngo dufite APC ngamasambu ngo turahigisha ngabakristo bahora mu miganda bimariki ni igiki bifasha umukristo ariko tugaruka twanzura ku iki kiganiro cyacu Mutesi Sikovia kuvuga ku bitagenda ni byiza kugira ngo abantu bakebuke ariko kwibasira kugaragara ko wibasiye Bishop Rugagi ukabikira ko wibasiye mu rwego utari na justifiable imwe na rimwe n'amagambo n'amakuru utangaje ugasanga ntafite gihamya ngo umuntu aguze Range Rover si bya danje Nose niwe wanyu ugira Range Rover kandi umushumba. Nose ko umushumba agira Range Rover n'ibyatanje nibibi. Oya nibyiza. Yahantu nakubita mbabaza. Ni kuri wa mushumba ushaka kugura Range Rover urutse na Range Rover. Ni imodoka iri musi ya Range Rover. Ariko ntama donc nta esprit yo kuba ku mukristo uhasi ku isoko. Nicyo kibazo nagira gusa. Naho mushumba rwose ugagiye bishyizeho mucyo ubwo kigaragara cyo Mutesi ukore excuse. Ikindi nakugira ngo kugucukumbura ukitonda buramo kuvugika ukagera ruhango cyangwa ukagera aho muhanga uvugaga byaba byiza kurusha kuvugira aho ngaho twabonye ingero nyinshi uva mu Rwanda ukajya muri Congo ukurikirana ibintu bigiye bitandukanye rero ntabwo ari ibintu bya hatari byaba byiza abanyamakuru bagiye bakora inkuru ariko zicukumbuye nabo gukunda rushuti zanjye wowe wemeye tukabana mu iki kiganiro cyose reka ngusabe umugisha w'Imana kandi utarakora subscribe kana subscribe ufungure n'akazojya kujya mu gihe ibiganiro byacu gatano kuri kagenzi kako mbifurije impagarike n'ubugingo ciao.